igakura mu buvumo igakura mu rusengero nahabaye amezi arindwi nkajya nza nkaryama nkizingira mu kirago bugacya mu gitondo nkagenda kuwa mbere nkateranira ku muhima kuwa kabiri kiruhura kuwa gatatu Nyarugenge kuwa kane mu cyahafi kuwa gatanu mu Kiyovu kuwa gatandatu Murambi ku cyumweru nkagaruka iwacu mu Kiyovu akazi natangiriyeho nagakoreye ahantu biti mugambazi ndagira inkeshatu niheneshatu bakandaza mu gikoni ahabaga inkoko kugira ngo amapusi ngatazinjiramo akabarira amatungo yabo uriya ahantu hari inkoko ni hatandukana n'ubuororo murabizi se mwebwe ko muri abanyakigali ubuororo bw'imbaragasa arambwira ati mwana wanjye no guhisha ibanga nagira ngo banzukure arambwira ngo ngutwite mama wawe papa wawe yansabye ko nzamuguha akagenda akagutangamo igitambo bakamuha ubutunzi Zaburi nshya Haleluya Haleluya abantu bambonye ari ubwa mbere muzamura ibiganza dusuhuzanye ndabona ari hafi ya bose nduwe bizigira bisaba inkogoto rugamba rugeze mu mahina ubutayu bugeze isaduka imisozi igeze irindimuka imbavu zibarwa n'intoki nda yarafatanye n'umugongo uwiteka yatuvuvunuye ahantu twari twuzuye ivumbi adushyira mu nzu ye iyo niyi ducundi dushakamo amavuta aribwo buhamya bw'ejo hazaza uziritswe ku musonga w'ikibazo amazi kidodo kikakudiha abakeba bakakubona urwaho ariko wakwihangana ugatinda aha hantu ijuru rigateranye inama rikiga ku kibazo cyawe haleluya mana ishimwe amazina yanjye nitwa ntirushwa amaboko Angeli ndumudamu mfite abana bane n'umugabo ntuye mu karere ka Gasabo nsengera mu itorero rya DPR hanyuma ni mama music imfura yanjye yitwa Kaliza ni music mukurikira kitwa Sangwa Le Gospel Music ukurikira hakitwa Mwiza Kelly Kala Music umutoya kitwa Mucyo Adora Music ubwo nta kintu mwumvamo murumvamo iki nkunda umuziki n'umugabo wanshatse na wakunda umuziki n'Imana yampamagaye nayo nta kipfa n'umuziki reka nsabe umucuranzi kundirimba namweretse ngiye kuririmba ngiye kubanza ndirimba indirimba ivuga ngo umuhanga wo gukomera akomera gikomereka ndaza kubisobanura mukanya umuhanga wo gukomera akomera kigize gute agikomereka batuzamurire nzakujya imbere Haleluya! Sikia neno la Mungu sasa. Ninakuja sasa hivi kwa maisha
umaru mubabaro nanje nyuruza bombi ngucanyeze nzajya ngenda cisha bugufi ibyinshi hejuru umva zakujya imbere mwana wanjye ahatari inganiye baringanize ibikomeye bikuri imbere nzajya ngenda byoroshya kandi ntabwo ari ibyo kukwica n'ibiza kumukomera amubwira ati mwana wanjye nzabana nawe aho uzakandagiza ikirenge hose hazitwa ahari hari ikintu cyantangaje turebera indirimbo yitwa bicecekeshe nitangira bwa mbere bicecekeshe iri muri kapitoleta noneho akajya abana n'Imana Mani iramubwira ngo ahubwo si n'ibintu bya kure ugiye gutegura Abisiraheli kugira ngo bambuke Yorodani. Noneho Abisiraheli bari bafite ikintu kimeze nk'ihahamuka. Hari ahantu bari baramenyereye babonera Imana. Mbese bari bazi ko ikibarokora cyose kinyura mu nkoni ya Mose. Mbwirira mwicaranye ngo uyu munsi Imana iguhindurira umubare w'ibanga. Ngo noneho bageze kuri Yorodani haleluya ngo Imana ibwira Yesuwa iramubwira ngo akamenyera k'Abisiraheli ndakarambiwe uyu munsi ndahindura umubare w'ibanga bamenyereye kumbonera mu nkoni ya Mose uyu munsi pini ndayishyira mu birenge by'abatambyi iramubwira ngo wigire ubwoba buriya Abisiraheli bamwe baravuga ati se nta nkoni kano gahungu karabigenza gute turashirira muri Yorodani ni uko bakomenyereye atazunguje agataro noneho baraburara
hari abantu bagiye batumenyera mu mibare y'ibanga basanzwe batuziho, ariko muri aya masengesho y'uyu munsi Imana iguhindurira umubare w'ibanga. Haleluya. Ntego y'ijambo mu kanya, ariko reka mpite nakomeza n'ijambo. Nari ngiye kuririmba indirimbo ivuga ngo bicecekeshe byose birakumvira. Indirimbo ndazigira ni njye waririmbye, ya yindi ivuga ngo byigana ukore kuri Yesu ndi uziririmbe. Haleluya. Ariko nagira ngo nkumenyeshe ko akamenyero k'abantu Imana nayo igikarambira. Dusome ijambo ry'Imana, rwandiko ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana igice cya gatanu, turahera no ku murongo waho wa gatanu. Dusome igice cya gatanu, duhere no ku murongo waho wa gatanu. Dusome mu izina rya Yesu. Turageza ku murongo wa cyenda, niwo dusubikiraho. Hariho umuntu wari ufite indwara y'imaranye imyaka mirongo ingahe? Imana ibahe umugisha, ndumva mwahageze. Yesu amubonye aryamye, amenya ko amaze igihe kirekire arwaye, aramubaza ati, mbese urashaka gukira? Umurwayi aramusubiza ati, databuja, simfite umuntu njugunya mu kidendezi, iyo amazi yihindurije nkiza undantanga kumanukamo. Yesu aramubwira ati, byuka wikorera uburiri bwawe, ugire gute? Ugende. Muri ako kanya uwo muntu arakira, yikorera uburiri bwe, agira gute? Aragenda. Dusubire inyuma mu gitabo cya kabiri cy'Abami, igice cya cumi na kane, turasoma n'umurongo waho wa cyenda. Igice cya cumi na kane, turasoma n'umurongo waho wa cyenda. Dusome mu izina rya Yesu. Yehowasi umwami w'Abisiraheli atuma kuri Amasi umwami w'Abayuda ati, igitovu cy'i Lebanoni cyatumye ku mwerezi w'i Lebanoni kiti, umuhungu wanjye umushyingira umukobwa wawe. Bukeye inyamaswa yo mu kibira cy'i Lebanoni igira gute? Igira gute? Naringize ngo ni gusoma njyenyine, we reka subiremo. Yehowasi umwami w'Abayuda, oya da, nagira ngo numve ko turi kumwe. Yehowasi umwami w'Abisiraheli atuma kuri Amasi umwami w'Abayuda ati, igitovu cy'i Lebanoni cyatumye ku mwerezi w'i Lebanoni kiti, umuhungu wanjye umushyingira umukobwa wawe. Bukeye inyamaswa yo mu kibira cy'i Lebanoni igira gute? Iragikandagira. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Umbwirire uwo mwegeranye ngo wirwana n'igihe, tegereza igihe cy'Imana ku buzima bwawe. Ongera umubwire ngo wirwana n'igihe, tegereza igihe cy'Imana ku buzima bwawe. Nari ndimo mbabwira ku nkuru za Yesuwa. Mu gihe Abisirayeli bavugaga ngo aka gahungu karatuyobora duti,
ko tugeze kuri Yorodani ko Mose yaramburaga inkoni hejuru y'inyanja umuhanda ugacika ese aka gahungu ko nta nkoni gafite turambuka dute turashiriramo Imana kuko yari yaravuganye na Yesuwa iramubwira ngo yewe Yesuwa we busubiye inyuma ho gatoya mvugane nawe Aleluya, aleluya. Imana iramubwira ngo yawe Yesuwa umva kubwire muji abisirayeli bamenyereye kumbonera mu nkoni ya Mose uyu munsi ndahindura umubare w'ibanga uyu munsi ndahindura code pin uyu munsi ndahindura password uko bamenyereye kumbonera mu nkoni ya Mose uyu munsi gahundi hari nuko code nayishyize mu birenge by'abata ngira mubwira ngo kandi aho nashyize kode abariho habanza mu nyanja muri Yorodani ngo abatambyi bagikandagiramo Yorodani gira gute iribwiriza reka mbamenyeshe ko igihe Mose yaramburaga inkoni hejuru y'inyanja nta bihamya batoraguyemo ariko Yesuwa Imana iramubwira ngo kukona hinduye umubare w'ibanga narambiwe akamenyero abantu bambonera mu kaziga kamwe nagira ngo mbereke kamaboko yanjye atari magufiya ahubwo nkore uko nshaka iramubwira ngo bagikandagira mu nyanja muri Yorodani ngo Abisiraheli bambuke ngo umwe umutambyi wese akuremo ibuye rizaba ikimenyetso ku bazabakomokaho bose reka nkubwize ukuri muri aya masengesho ukuremo igihamya Imana iguhindurira umubare w'ibanga uhakura igihamya yego haleluya nigeze mbwira Imana ndi mu bantu bakunze kwambara Imana yajyaga imbwira ngo ndakwambitse nkumva ko wenda ndi buririmbe cyangwa umugabo wanjye ari buririmbe wenda umuntu agafashwa agahita amuha igitenge mbese naho naboneraga Imana numvaga nyine numvaga ngomba kwambara kubera ibikomere ubw'igihe kire cy'igihe kirekire ibikomere by'igihe kirekire mwumva ko njyewe ntabona amafaranga ngo njye mu iduka njye gushopinga imyenda ahubwo mwumva ndi buririmba umuntu agafashwa akampereza igitenge cyo kwambara ikambwira inzu mwumva nzaririmba nkakora iyo bwabaga mbese nawe ubyumva mwumva nzaririmba umuntu agafashwa agahita ampereza imfunguzo z'inzu ariko nagira ngo ngumenyeshe ko hari akamenyero Imana yanze ije guhindura umubare w'ibanga ku buzima bwawe numvaga Mana yamuhaye amasezerano kuva kera ko ngiye nakuriye muri Ecole de Dimanche ubuzima bwanjye nabayeho mu kigo cy'imfubyi nza gufatwa n'abantu b'i Kigali ndiga ngeze muri secondaire mo hagati baranyirukana n'ubuhamya burebure ntangira gukora akazi ko mu rugo akazi natangiriyeho nagakoreye ahantu biti mugambazi ndagira inkeshatu niheneshatu bakandaza mu gikoni ahabaga inkoko kugira ngo amapusi ngatazinjiramo akabarira amatungo yabo uriya ahantu hari inkoko nihatandukana n'ubuororo murabizi se mwebwe ko muri abanyakigali ubuororo bw'imbaragasa ntangira kurwara amavunja n'inda nazo zidasigaye najyaga mbyuka mu gitondo nkajya gushaka ibyarire cyangwa nkasohora inka nkabanza nkazikukira
bakazikama nkazizanira amazi nkajya mu gishanga nkashaka ibikanga ari byo byarire nkahura ihene nkaza nkasohora inka nkaziragira nkageza saa sita nkazicyura nkajya kuzivomera amazi yo kuzishora amasaka barageze nkajya kwimura za hene nkagaruka nkajya kuragira za nka neza umugoroba ukangerana nagiraga agashati kamwe n'akajipo ni ukuvuga ngo abantu banyakiriye bampakazi barambwiye ngo turagutangiza igihumbi ku kwezi igihumbi ku kwezi bibiri gatanu ukwezi kumwe ikirenge kiba gitangiye gutanga intashyo mu majyepfo ikindi kizitanga mu majyaruguru najya nsohora inka abana b'abakobwa tungana bakavuga ngo dore majyanjye araratambutse bakankoreraho agashungo bakanyirukankana kugira ngo barebe ukuntu ngenda ntambitse ibirenge Imana iguhindurira umubare wibanga ku buzima bwawe najyaga nkuramo ishati nkayirambura mu ishyamba ndagiye inka nkafata ibuye nkajya nkubita mu ruteranyirizo rw'imyenda kuko inda nari ndwaye ntago nari kubona umwanya wo kuzicira kurwara ngo nzazirangize ariko ndashimira Kristo kajya azinga amateka amwe akazingura amateka mashya haleluya Yesu ahindura amateka. Haleluya. Navuze ngo iducundi dushakamo amavuta aribwo buhamya bw'ejo hazazuritswa ku musonga w'ikibazo bw'ikidodo kikakudiha. Abakeba bakakubona urwaho ariko mu gihe uri murarira wagira amahirwe ugatindana na Kristo ugatinda aha hantu ijuru rigateranya inama rikazinga amateka ashaje rikazingura amateka mashya. Nababwiye ngo niyi bizigira bisaba inkogo turugamba rugeze mu mahina ubutayi bugeze isaduka imisozi igeze irindimuka hari igihe twabonaga isi yatwiyubitseho hari igihe nabayemo numva guseka ari nk'inzozi kuri njyewe nkumva nta gihe kizabaho ngo nishime ubuzima bwanjye bubi na butangiye ndi igitambambuga papa yajyaga ava ku kazi yasanga ndi mu bandi bana agaterura akadimba agera ubwo abwira mama ati byibuze gipfuye tukagitaba munsi y'urugo tugateraho insina igitoki cyazavaho abana banjye bazakirya nkahora nibaza icyo nzira imyaka n'imyaniko irashira ejo bundi data mama nibwo yameneye ibanga arambwira ati mwana wanjye no guhisha ibanga nagira ngo ubanze ukure arambwira ngo ngutwite mama wawe papa wawe yansabye ko nzamuguha akagenda akagutangamo igitambo bakamuha ubutunzi ariko ndabyanga nguhagararaho mbura amahoro nakubitwa ku bwawe niyo mpamvu ubugingo n'ubu ngubu udashobora gukandagira iwanyu ariko ndashimira Kristo yampaye mama mwiza ubu wenda mba nshira inkonda ubu wenda mba ndi mu muhanda cyangwa wenda mba ntakiriho ariko Kristo yatumenye tukiri insoro mu nda za ba mama mba mu buzima bubi muri uyu mujyi wa Kigali bibiri karindwi nzara nahuye nayo bibiri karindwi najyaga ngenda hariya ku muhima muri dobandi ntimujye kure y'intego nababwiye ngo reka kurwana n'igihe utegereza igihe cy'imana ku buzima bwawe agenda muri dobandi hariya ku muhima nkagenda nkayora ibifu ku cyuma baseye ubunyobwa bagasya amamera bagasya ubugari bakagira gute
narangiza ngafata ikigereni ngasongeramo bwa bugari buri bugari ntibujye bufata niyo wateka igikombe kimwe narangiza ngacanira amazi naba nagiriwe amahirwe aranye bugogo wenda abanyagataro babirukanganye nkatoragura udusenda nkanaga mu mazi nkajya mfata bwa bugari nkakoza muri ya mazi ari mu rusenda ariko Kristo akamvugaho ijambo ryiza kavuga ngo mwana wanjye nzakugirira neza kandi nzakugira ukomeye uzaba wakwifuzwa n'amahanga ndashimira Kristo kajya avuga ijambo akaririnda kugeza igihe arisohoje amahirwe mbona akazi munaranyizera mbona akazi kukubakisha arambwira ngo ngizi miliyoni runaka shaka inzu imeze gutya na gutya ngomba ngiki kibanza nyubakishiriza noneho vuga nari kubene mama saba shomeri naho ni wa mugambi w'Imana kugira ngo usohore bamwe bayede abandi bafundi abandi bahagararira abandi bakozi ariko Imana yacu ivuga ijambo ikarisose ndashimira Kristo ntago nshaka kubaha ubuhamya kuko ubuhamya bwo ni burebure Kristo yagiye aturemera amateka nari ndimo mbabwira nti nasenze isengesho ndavuga nti ndashaka ikivuga mbere yuko njyewe mvuga nakoze ubukwe mfite ibiro 38 byari umwana wa mbere mfite ibiro 43 ubuzima bwari ugupfundikanya ariko rata ubonaho ntakwirirwa nshima Imana ubu ntimwandeba mugahereza Imana icyubahiro hano hari abagabo bo kubihamya abakozi b'Imana barabizi Imana ikura mu buvumo igakura mu rusengero nahabaye amezi 7 mwajya nza nkaryama nkizingira mu kirago bugacya mu gitondo nkagenda kuwa mbere nkateranira ku muhima kuwa kabiri kiruhura kuwa gatatu Nyarugenge kuwa kane mu cyahafi kuwa gatanu mu Kiyovu kuwa gatandatu Murambi ku cyumweru nkagaruka iwacu mu Kiyovu icyumweru kikaba kirarangiye ubuzima bwo kurya ari hatari nkajya mbariranya amasanga avuga n'ubu avuga nti reka njya gusura muri bamwe dusengana avuga ni Kigali barira ku gihe Satano na 45 nkafata inzira nkagenda nkavuga nti 15 irabi yo gutegereza nagerayo nkasanga barimo kwandurura meza cyangwa nabo nkasanga bari burye gonge niki nkavuga nti wenda nimvuga ko nshaka amazi yo kunywa barangirira imwe bampa igikoma cyangwa agacyayi navuga ngo nimumpa amazi yo kunywa bakanzanira cya gikombe kinini cya parasitike cyuzuye amazi ndangije ndasenga Imana irangije irambwira ngo nta muntu ujya wihutisha inzira yanjye iyo nafunze nta muntu ujya ufungura ariko iyo mfunguye nta muntu ujya ufunga tegereza igihe cy'Imana wirwana n'igihe
usomye ijambo rivuga ku muntu wamaze imyaka 38 ku kidendezi. Uyu muntu yarababaye, uyu muntu na epfo na ruguru, nibivuze ko atarafite aho akomoka, kuko naje gusoma nsanga hari imyaka yarwaye akiri iwabo. Igihe kigeze bene wabo bamenya amakuru ko hari ahantu bita ku irembo ry'impuhwe. Nagira ngo nkubwire ko kuba ku irembo ry'impuhwe nibivuze guhita utabarwa. Baramwikorera bamujyana ku kidendezi. Twumvikane, iki kidendezi abantu bagikiriragaho buri gihe amazi yarihindurizaga umurwayi akagira gute agakira. Bisobanuye ngo yarari aho batabarirwa, yarari ku irembo ry'impuhwe, yarari ku irembo abandi batabarirwaho buri munsi. Amazi yakwihinduriza ngagakira, imyaka 10 irashira, 20 irashira, 30 irashira, kandi ari ku irembo ry'impuhwe, ariko impuhwe zitinda kumugeraho. Wakongeye ugahindukira ukamumbwirira ngo waretse kurwana n'igihurimo ugategereza igihe cy'Imana ku buzima bwawe, ko wasanga agiye kwihinduriza muri aka kanya, ko wasanga mu minota igiye kuza ikidendezi kigiye kwi. Ngo uyu murwayi arahatesekera, ahatesekera ari ku irembo ry'ubutabazi, ariko ubutabazi butinda kumugera. Ubutabazi buhari ku irembo ryo gutabarirwaho, abandi bari kuboneraho ubutabazi w'imyaka 10 irashira, 30 irashira. Yesu yaje ku isi uyu murwayi ahamaze imyaka 5. Uyu murwayi ageze ahabura ibyiringiro ngo igihe cy'Imana kigeze. Aleluya! Ngo Yesu ngarahatambuka. Nakomeje soma nsanga mu bitangaza Yesu yari bukore, uyu muntu mu bantu Yesu yaje afiteho misiyo nawe yararimo. Mwabyumvise? Ariko nubwo yararimo, nubwo Yesu yarabifite muri gahunda, ntibyamubujije kuhatinda. Imyaka 30 ningahe irashira. Ngo Yesu ahageze aramubaza ngo mbese urashaka gukira? Arangije aramubwira ngo databuja, ndashaka gukira, se niyo nabishaka nabibona. Iyo amazi yihindurije nkiza, unda ntanga kumanukamo, na yepfo na ruguru, na hejuru na no hasi, na kintu na kimwe habe ni kofi. Iyo mafite n'amafaranga nari byanga bikunda, hari ahantu ntago hari kubura abakarani. Ahantu mwari faranga aravuga ngo nta muntu ufite habe ni kofi, nayo nta kintu kirimo. Yesu arangije aramubwira ngo ngaho ikorere uburiri bwawe wigirire gute, wigendere. Ngo muri ako kanya arabaduka yikorera uburiri bwe agira gute, aragenda. Ngo akigenda ngahura n'abantu bavuye mu isabato, abanyesabato baramubaza bati, ni iki gitumye wikorera uburiri bwawe ku munsi? Uriki isabato nasoni? Urabiyaba ko uyu munsi ari umunsi w'isabato, undi
genda ntago yige azambira ngo mpagume aravuga baramubwira ngo turavuze ngo subira yuryame utegereze isabato ishire ubone kwikorera uburiri bwawe isabato yarangiye naje gusoma ku bitabo bya komanteri hari udutabo njya nifashisha arafite kwizera arababwira ngo none se mu myaka mpamaze 38 isabato zatambutse n'izingahe isabato zatambutse mu myaka 38 n'izingahe ese ko nari maryamye mutambuka mujya mu isabato none uwangiriye neza akambwira ngo nibyuka nikorera uburiri bwanjye ngende arambwiye ngo ningende mwebwe murambwira ngo nisubireyo ndyame isabato irangire arababwira ngo cyakoze uwabimbwiye muze tugende nimubona ndamubereka hanyuma mubimwibarize aleluya ngo agira amahirwe ngo amubona ngo aho yari ari kwigisha warangije ngo arababwira ngo dore nturiya wanyijije reka nkubwire korera imana izera imana ubundi bindi uyibiharire uyibiharire mu bantu bari botunga amazu mu mujyi wa Kigali nari nzi ko ntaba muri uwo mubare ariko ubundi nyirinzu nk'abanyiramazu igipangu kuri kaburimbo ahantu hatuje mbese kuri wa wundi wakoreraga 1,000 ku kwezi hari matambika amajyanjyari ariko sha mwakwikomeje kuri iyi Imana kihitura amateka abantu bagahindura amagambo najyaga numva nta muntu wankiza igikomere mfite ku mutima ariko Kristo ajya yomora ibikomere haleluya haleluya ngo baramubaza ngo nguki wabwiye umuntu ngo yikorere uburiri bwe ku munsi w'isabato ngo Yesu arababwira arangije ababwira ijambo rikomeye arababwira ngo data arakora nanjye ndakora bugingo n'ubu niki cyatuma utakaza kwizera k'amaboko y'Imana ari mu kazi ko kurengera abayuba dusomye irindi jambo ngiye gusoza dusenge ngahibaze 17,856 amucaho none isabato imwe yaboneyemo igitangaza yaboneyemo amateka yaboneyemo ubuzima ngo nasubire muri ya mateka ashaje arababwira ngo mwisubize inyuma uwanyijije kuri iyi sabato arahari arahari nagira ngo nkubwire ko iyakurinze kuva kera itumye ugeze uyu munsi iracyahari witerwa ubwoba n'ibyo ubona bigukanuriye amaso isabato imwe irahagije isabato imwe igize gute hari ubwo ari n'isabato imwe Yesu amubwira ngo yikorere uburiri bwe agende nta 5 byatwaye yego ayiwe duhereze Imana icyubahiro data aracyari mu kazi we data aracyari mu kazi ko kurenga
ngo Yehowasi umwami w'Abisiraheli atuma kuri Amasiya umwami w'Abayuda igitovu cy'i Lebanoni cyatumye kumwereza ibi Lebanoni kiti mushyingira umukobwa wawe fata umukobwa w'umwereza umushyingiranye n'igitovu kumwereza ujya kuvuza induru mbibutse ko uwo mwerezi n'ubundi wari uri mu ishyamba ry'ikibira mwabyumvise igitavu kijyaho ngaho kiravuga ngo nubwo itegeko ryatanzwe ariko naho ubundi n'itegeko ritatangwa njyewe gitovu ndi igihangange aho meze nta kindi kihamera niyo bantema nta muntu ujya upfa kumva n'uko yiboneye yenda mujomba n'ikibabi cyanjye niyo cyampungukaho kigatakara hasi nta muntu ujya upfa kumenye umwereza ubona ko biwurangiriyeho umwereza uvuze induru uravuga tubukwa ko ngiye kwa gitovu gitovu ntiyahinduka ahorana amahwa ahorana ubwiyemezi ahorana amashagaga ubugome bwe ntabwo bwamuvamo aravuga tubu ngiye kwa gitovu koko kandi ngaho yari yibere yari ari mu ishyamba ry'ikibira ngo umwereza uratakuvuza induru nagira ngo nkubwire ko iyi Imana yacu igibanza mu kibuga ariko ntigibanza mu mukino niyo igice cya kabiri kirangiye ntabwo ibanza mu kibuga ahubwo iza ije gusoza umukino iyi Imana ikina finale irareka bakakina amatangazo bakayamanika iminsi bakayibara icyakoze kuko iba yahageze mbere watarivi ikavuga ngo erega nari mpari baterana nari mpari nubwo bateranye si njye wabateranije icyakoze imigambi y'abayicuze ariko ngo uhagazeho dore imva ndayisibye ese isiba imva batacukuye nareka bakazicukura ndashimira iki na finali haleluya ngigitavu kiri karakasi umwerezi nawe utegereje umunsi wa finali wo gushyingirwaho igitovu nagira ngo nkumenyeshe ko iyi Imana ntikangwa n'amarira umaze iminsi urira oya uzi ukuntu umunyarwanda yavuze yaravuze ngo ahakomeye niho hava kandi iyo uzaba ukomeye ikunyuza mu bikomeye kugira ngo uzabashe guhagarara imbere y'abako ariko hari abantu babyumvise ngo bakomere Imana amashyi ngo Yesuwa niba naringeze ngo Yesuwa ngo bageze ngo ku gasozi gato cyane kitwa Ayi ngo yohereze ingabo gutata ngo ingabo zivuyeyo ngo zari zamenyereye kutera zikamanuka n'isinzi zikamanuka zivuga ngo iyo yari yarabitubwiye niyo yatuneshereje ngo noneho ngo bagezeyo ngo bamanuka imbere ya Yesuwa baramubwira ngo yewe Yesuwa we umusozi watwoherejeho ni agasozi gatoya cyane n'ingabo n'abantu bariho ni abantu bakeya niwirirwa wiruhiriza ubusa wirirwa ujyayo twebwe woherezayo ingabo nkeya ngo Yesuwa nawe arabumvira yoherezayo ingabo nkeya ngo baragenda icya mbere Yesuwa yari afite ijambo yavuganye n'Imana Imana imubwira ngo aho uzakandagira hose hazaba aha ngo ingabo zigihinguka mu marembo y'umusozi ngo barazitikura ngo babicamo ingabo 36 kandi Imana yaravuganye nabo
ngo bari baramenyereye gutabavuga yari yarabitubwiye ngo babona ngo Yesu ngabona bahingutse barira bahetsa amaboko batitira bafite ubwoba ngo Yesu ahita yibuka iyo yavuganye nayo ala tota iblole vosi wa yamando ngahita yikuramo imyambaro y'icyubahiro yambara ibigunira afata abantu bakeya bajya guhamagara Imana haleluya asubirayo niko titire y'amagambo ivuga iravuga ngo Yesu asobanuza impamvu z'ibyo bintu nagira ngo nkumenyeshe ko nubona byagutsanze gusubirayo usobanuza impamvu zabyo subirayo usobanuza impamvu z'ibyo bintu wasanga ari nk'abandi babwiye wawundi ngo subirayo uryame subirayo usobanuza impamvu sibyo bintu ngo Yesu arasenga ahamagara Imana Imana ngo cwe Yesu yibuka ikintu Imana idashobora guceceka yumvise izina ryayo aravuga ngo none se Uwiteka we kabanzi bacu tubahaye ibitugu mbese rya zina ryawe uzarirengera ute Imana yumvise izina itazasangira n'undi muntu irururuka yongera kuvugana na Yesuwa iramubwira ngo yewe Yesuwa we teranyiriza abo bisiraheli hamwe hari uwakoze ku byashinga haleluya wakoze kubyashinganywe kandi uwo nguwe ari mu bantu bindani ndani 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 ngo Yesuwa ahita amenya makuru nagira ngo nkumenyeshe ko nudasubirayo ngusobanuze amakuru azakomeza kujye kure ariko nukomeza ugatinda aha hantu ukajya uhora ubaza amakuru yabyo ijwi ry'Uwiteka rizakomeza kubana nawe haleluya mbaze ngo umwereza urataka urarira kuri finali igitabu cyishyize mu myanya igitabu cyifashe nk'ikinyacyubahiro kivuga ati ku izuba ry'imeshi njyewe mbaho nago njya nkangwa n'izuba ese igitabu murakizi igitabu ku izuba ry'imeshi ntigikangwa n'izuba no mumvura nuko kandi aho kimeze n'urwiri ntiruhamera ntiruha haba hameze nk'ahakubuye igitovu niyo wagitema ntiwapfa kugicana kubacana inkwi igitovu ntiwagifata ngo ukivuge utema umuti washyira ku gikomere cyangwa ngo uvure n'ikindi kintu ngo ufate ubuvuge ute gutya cyakumerera nabi igitovu kirazaho kijya mu myanya igitovu kijyaho ngaho ngo maze umwereza uri kuvuza induru kigitovu kishyize mu mwanya umwerezi nawe uri kuvuga ngo ubundi amarira yashize rekani yakire ibyanjye birarangiye nkuko uri kuvuga ibyanjye birarangiye nkuko uri kubona ubuzima bwaguhagararanye nkuko uri kubona amateka yawe y'ubuzima bwawe ari kumera nk'aho arimo kwizinga ariko nagira ngo nkubwire ngo aho ubona birangiriye niho Imana ihagurukiye ku buzima bwawe aho ubona byangiye niho Imana ihagurukiye ku buzima bwawe mukozi wima Imana irambwiye ngo ikurinze kuba mubi taro ikurinze ibitaro by'igihe kirambye ikugarutseho kandi wizere zikari Imana imenya amarira yahiherereye Yeremiya aravuga ngo izi ibyo yibwira izatugirira
ucamo ni ukugira ngo ikureme imbaraga mu mutima wawe by'ahazaza hanyu. Imana irambwiye ngo hari igihe cyabayeho umera nk'aho utakaje agaciro mu bantu. Imana irambwiye ngo nutindana nayo ikanyuranya ibihe. Iyo niyo twizeye, niyo twaje gushaka. Haleluya, haleluya. Mama haguruka nkubwire uko Imana imbwiye hanyuma se